twebwe ikintu ushyigikirije ntago tukizi kugeza kuri iyi saha nimba yarabuze ahacukura ibyo wenda harabaye hatoya ntago tubizi nimba wenda ari uko ari umuyobozi twumva ngo ni umupolisi ntago tubizi geza kuri sa ntago turamenya impamvu ibitera n'abaturage batuye mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kimisagara mu kagari ka Katabara mu mudugudu wa Mahoro bakomeje gutabaza biturutse kuba ngo umuturanyi wabo bakomeje kugenda bavidurira amazi y'umwanda nk'uko basobanura uko bigenda kugeraga amazi ashobora kuba yabavidurirao ikibazo dufite ni ikibazo cy'amazi ajya amanuka mu kayira dutahamo abanuka no kuvuga ngo ibyo byose n'icyo bavidura ntago bibaye ubwa mbere nta nubwo ari ubwa kabiri nta nubwo ari ubwa gatatu no kuvuga ngo ikibazo gihoraho ari n'abayobozi ikibazo barakizi ariko umuntu bavuga yuko nyine ngo ari umuntu ukomeye ngo mwafande ubwo rero batinya kumubwira ngo yitwa Kayitesi uri kumva ni harimo umwanda kubera yuko nese ubundi wajya gukora mu ibyo bisogororo n'ubwo kuko babinuka cyane nubundi rero ureba kuhakora ukara kujya gukora mu iyo myanda ukara n'ubundi ko ushobora gukoramo ubundi burwayi hano haca abantu benshi abamanuka bazamuka ibizi bakabifungura buri munsi bikareka dore birareka bikagira epfiriye ubundi byatangiye sogoro bimanuka ubona wagira ngo ni nka toilette bavituye gutyo gutyo tukakomeza tubyumva ko bituruka kuri uwo muntu nyine umuntu bakamwegera bakamubwira bati ibi bintu bite bite ntagire icyo abikoraho tugerageza kumenyesha inzego z'ubuyobozi ariko haciyemo nk'icyumweru nta kirakosoka bakomeza basaba ko hakagombye kubagira igikorwa n'inzego z'ubuyobozi kugira ngo uyu muntu ukabije ndetse wiganjemo n'amazirantoki ubona atemba mu nzira ziri muri aka gace ngo bishobore kuba byacibwa inzego z'ubuyobozi zakijemo nta n'ubwo ari ubwa mbere si n'ubwa kabiri ahubwo n'ubundi birongera tugahamagara n'ubundi buyobozi uri kumva rero uwo muntu niwe ufite ikibazo ahubwo nda namwe mwatuvuganira iyo tuzamuka hano tuzamuka mu bisogororo ni ukubera ibi bisogororo na biriya bipapuro ubona hariya babikuyemo baba babikingirijeho ngo abantu babone uko batambuka bitabanukira turasaba ubuvuganizi turasaba kurenganurwa bigahagarara ibyo ngibyo arimo adukorera nawe urabona uko bimeze ariko byibura hakabaho nyine kumuhagarika ibintu arimo akorera abaturage urabona dufite abana batura hano harimo abana batoya benshi baba bakina bibatera ingaruka nyinshi baba tubyituramo tugenda abona ko ari inzira nyabagendwa dufite ingaruka nyinshi nk'inzoka ku bana gutyo byibuze yagacukura ibyobo birambye ku buryo amazi atazongera kutumenekaho ubuyobozi bukagikemura bikarangira agacukura ibyobo mu rugo iwe amazi akayerekera iwe ni mu gihe ubwo twari muri aka gace dutegura inkuru twagerageje kuvugana n'uyu mubyeyi bivugwa ko akora mu nzego z'umutekano ari we uvidura aya mazirantoki mu baturage tugerageza kumuvugisha ntibyadushobokera ndetse tugerageza no kuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kimisagara ariwe Kalisa Jean Sauveri nabyo ntibyadushobokera gusa ikibazo cy'umwanda ukabije gikomeje kugenda kirushaho kwiyongera uko bwije n'uko bukeye mu bice bigiye bitandukanye by'umurenge wa Kimisagara ibi bikaba bivugwa ariko ubuyobozi ntihagire icyo bukoraho dore ko aba baturage atari bo bonyine bagaragaje ko bamenwaho umwanda Remi Ngabo nziza BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kimisagara agatara kamwe tubiri dutatu niturenga 20 ducurizwaho n'abari muri soko nyambukiranya impaka riherere mu murenge wa Nyabitekeri witegeye neza ikirwa cya Ijwi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nabo badatangwa kuremera isoko umunyamakuru wa BTN TV yahageze ritaremye cyakora abari korera mu bavuga ko rirema ku wa mbere ndetse no ku wa kane ikibarembeje ni ivumbi ryinshi yirirwa ritumukira mu bicuruzwa byabo bakaza n'igihe bana ku munsi w'uru wa kane ariko kucyo gihe baza ari ku wa mbere niwo baboneka abo bantu noneho ku wa kane akaza tukakira nk'abantu yinjira bakeyemo mu ijana ariko isoko riramutse rikomeye na 400 na 500 baboneka ingaruka duhura nazo ni ukuvuga ngo hano hakwiriye kwinjira abantu benshi ahubwo uko ritubatse ngo haze mu iterambere ryiza icyo kibazo dufite buza abanyarwanda n'abakongomani baraza ari benshi gereranyije haza nk'abangana ubwo twe tubasha kubona manifeste zabo tumenye umubare w'abaje tubona nko muri 250 cy'amagana muri 70 kubera ko twese niho duhahira niho ducururiza ututomati utuboga udutoryi ibintu nk'ibyo ariko kubera ko abantu benshi nabo iyo baza nyine kubera hari ubwo imodoka zikwamira hariya mu rugozi kubera umuhanda mubi turi guye nyine tuzingazingira mu mahema basi nyine tukarambika nyine ratumuka yose igashiriraho mu icyo kivu bakaba basaba ko iri soko ryakubakwa kuko ngo rihuza ibihugu bibiri bityo bikababera inzira yo kwiteza imbere ndetse n'isuku igihombo duhura nacyo cyane nk'igihe cy'imvura
kimvura marabona ko hagiye n'ibusozi by'ibihanamanga abakongomani babasha kuza kubera icyondo kinshi babashe kwitabira ariko ramutse nimeze neza hameze neza hubakiye baza kubyinshi birenze kire singa nabe bushenge bahika hano banagera kumi tugabana hika muno ariko juu kubarije yumbakire na ntabarabo nabo mu bushenge baza kuremira isoko bakaza n'imodoka ariko kubera ko ritubakiye ndetse nta muhanda bituma n'abandi baturutse ahandi batahagera imvura yananya ikibazo nk'abakongomani duhura nacyo tubura aho twugamye imvura iguye bikatwicira ibicuruzwa twahashye bityo tugakorera mu gihombo ngo rero twumva tubonye isoko bakaryubaka neza tukabona imodoka bakadukorera umuhanda twumva natwe twatera imbere guverineri w'intara y'uburengerazuba Habitegeko François avuga ko iri soko nk'abayobozi nabona ko rikwiye n'amikoro akaboneka nta kabuza ari zubakwa ibyo byarebwaho mu by'ukuri dusaba abaturage ko batugezaho ibitekerezo by'imishinga bafite rero ubuyobozi bw'akarere n'urwego rw'umurenge rubegereye igihe bazabona ari ngombwa koko ko iryo soko ryakubakwa rikabona abarirema abantu badakoresheje amafaranga ngabe yapfa ubusa n'isoko ribura abarirema igihe bizagaragazwa isoko rizubakwa nta kibazo iri soko rya Nyamitaka ritundwa n'abaturage bo mu mirenge ya Shangira Nyabitekeri ndetse n'abatuye ku kirwa cya Ijwi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bose basaga 300 badafite aho bikinga izuba ndetse n'imvura. Akimana Ernest, BTN TV, Inyamitaka mu karere ka Nyamasheke. N'abajyanama b'ubuzima bo mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kinyinya bakomeje gutabaza nyuma y'uko bafatanyije n'ikigo gishinzwe ubuzima mu Rwanda RBC gutanga urukingo rw'imbasa mu gukingira abana gusa bikaza kurangira bahawe agahimbaza musiki batigeze bishimira nk'uko bamwe mu twaganiriye ndetse badusabye ko amajwi yabo n'amashusho atagaragara babidutangarije twebwe tujyana mu buzima baduhaye gukora igikorwa cyo gukingira abana imbasa turangije nk'aho bakaduhembye turangije igikorwa twaratangiye igikorwa ari kwa mbere hanyuma bamwe RBC adusura ari kwa kabiri bari uko turi gukora bari baragenda bakajya basubira umudugudu kwawo hanyuma igikorwa kirangira kuwa gatanu kuwa gatandatu tubona amafaranga ibihumbi 300 ngo by'uko igikorwa cyagenze nyine cy'insimbamubizi gikorwa kirangiye nyuma yo ku wa mbere aho RBC baza kudusura badusuye batubaza uko igikorwa cyarangiye turababwira batubaza niba twabonye insimbamubizi yaje turababwira bati mwabonye angahe tubabwira ayo twabonye bati ntibishoboka twari twabateganyirije aya ngaya none wabahaye angahe n'indi mbati mwihangane tugiye gukurikirana igikorwa uko wayisizeho tugiye kumukurikirana hari ku wa kabiri iki gihe biba bitubwiye kuva igihe ku wa kabiri rero ntituramenya aho amakuru ageze uti mwe twibeze baragikurikiranye cyangwa se ubwo bagikurikirana bakomeza bagaragaza yuko aya mafaranga yabo ashobora kuba yarariwe ndetse bagasaba ko bakagombye kuba bayahabwa dukeka abadukoresha nk'ikigo nderabuzima cya Kagugu niyo dukoresha nabo bakatukuri nibo bazi ko tuba twakoze nibo bazi baduhaye akazi turasaba kurenganurwa kuko baduhaye wa mafaranga yacu bakadusabirana amafaranga yacu tukayabona mu ntoki zacu nk'uko twabikoze kandi tuba twarushye tuba twataganganye izuba twakozeho twararushye cyane twarananiwe ni mu gihe ku murongo wa telefoni twavuganye n'uhagarariye ikigo nderabuzima cya Kinyinya maze nawe atubwira yuko iby'aya mafaranga ntacyo yabivugaho mu magambo yagira ati dogo Tresor ni umuyobozi w'ikigo nderabuzima cya Kagugu urakoze ibyo bintu by'abajyanama b'ubuzima kuko twarakoze dukingira imbasa twakoze iminsi itanu icyumweru itashize ariko ntabwo ari twe turi ku kigo nderabuzima ni umuyobozi w'ikigo nderabuzima cya Kagugu ntabwo ari twe twishyuraga twe twakoraga lisite tugatanga badusabye lisite nimero zabo za telefone y'abakoze atendesi lisite turazitanga ntabwo ari twe twishyuraga ubwo abishyuraga yari WHO na UNICEF rero ntabwo ibyo byakurikiranwa ariko RBC niyo yasuperivizaga icyo gikorwa nta mujyanama waje ku kigo nderabuzima kuvuga ngo amafaranga twebwe twababajije ko amafaranga yose bayabonye kuko twagombaga kubibaza kugira ngo twumve bari baduhaye iminsi yo kurekera mutabonye amafaranga ko twavuga tugakosora imyirondoro ye waba ari amanimero adahuye itamubaruyeho tubabaza ko bayabonye nta mujyanama wavuze ko atishimiye ayo mafaranga ntawe mu gihe twababazaga bose bavugaga ko bayabonye
kuko kubera ko arabakorera bushake n'ubundi ntabwo yakubwira ngo ntiyayishimiye kuko nta gihembo ntabwo akora ategereje igihembo. Aba bajyanama b'ubuzima bo mu karere ka Gasabo sibo bonyine bagaragaje iby'iki kibazo cyabo cy'uko bahawe agahimbazamusyi batishimiye, dore ko nabo mu majyaruguru y'u Rwanda mu karere ka Gicumbi bahawe 300,000. Remy Ngabonziza, BTN TV mu karere ka Gasabo.